twongeye kubasuhuza merihaba disiti mediya cyangwa se icyo twita the reps news hano kuri NP Impact. njyewe mukaba mwumva nyine ngiye kubagezaho nyine amakuru atandukanye yagiye akomeje kubica bigacika ahangaha nyine mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. nk'uko mumenyereye tukubwire ko rero ari Kiki wamamaye cyane mu gutunganya indirimbo z'abahanzi nyine hano mu Rwanda. Aravugwaho nyine mu rukundo n'umukobwa witwa Ella, nawe nyine utuye hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hashize iminsi nyine Lick na Ella bagaragazanye nyine amarangamutima y'urukundo nyuma y'uko ku mbuga nkoranyambaga nyine abantu bagiye batandukanye bagiye babibona. Tukubwire ko n'inshuti za hafi z'aba bombi nyine nazi nyine zishimangira yuko nyine abangaba babiri bari mu rukundo nyine nyuma y'uko bakomeje kugaragara nyine yuko bari kumwe agatoki ku kandi bafatanye nyine. Uyu mukobwa rero Ella yasangije nyine abamukurikira kuri Instagram ifoto ari kumwe na Lick yandikaho amagambo akomeye agize ati kukumenya ni ukugukunda. Lick nyine ubusanzwe witwa Mbabazi Isaac yongeye kuvugwa mu rukundo nyuma y'imyaka 11 avuye mu Rwanda abyaranye n'umuhanzikazi Oda Paccy. Oda Paccy mwaramumenye rero cyane mu ndirimbo zitandukanye. ubwo Lick yari umuproducer nyine akaza kumutera inda. Byaravuzwe cyane mu myaka hafi 11 ishize. Murabyibuka muri za 2010 nyine ubwo uyu mukobwa na 2011 ndakeka ubwo uyu mukobwa nyine yavugaga ati Lick yanteye inda, abantu ntibakavugeho rimwe ntibabivugeho rumwe, ariko nyine byari byo nyine Lick yaje kubyemera. Reka kubwire tukongera tukwibutsa nyine umuproducer wakomeye cyane. Lick yamenyekanye mu kuzamura abahanzi bagiye batandukanye ndetse harimo na Tuff Gang, yarimo basore batanu baba hip hop bamenyekanye muri iki gihugu, harimo Jay Polly, Bulldog, RIP kuri Jay Polly ndetse na Pfla ndetse n'umusore witwa Green P ndetse utibagiwe na Fireman Kiberiti. Reka twibuke rero tujye kwakirwa kwabaye ndetse cyabaye gitangaza. Bigaragara ko abanyarwanda kuko bari bakumbuye Yoweri Kaguta Museveni. Uyu rero akaba ari perezida nyine wa leta ya muri Repubulika ya Uganda cyangwa se igihugu cya Uganda cy'abaturanyi kabisa. hari hirya murahabona ni mu majyaruguru y'u Rwanda. Reka tukubwire igihugu nyine perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni yaraherutse mu Rwanda mu 2016 ndakeka mu matariki ya 18 hafi z'ukwezi kwa gatanu bwa yitabiriye inama y'ibihugu bigize ubumwe bwa Afurika. Iki gihe rero uyu munsi nibwo perezida wa Kaguta Museveni yongeye kugaruka mu Rwanda, ariko nyine nkubwira ko yanyuzwe bikomeye n'uburyo abanyakigali bamwakirije yombi nyine binyujije ku rubuga rwa Twitter yandikaho ati mu Kinyarwanda ati murakoze cyane. Yashimiye cyane rero abaturage bo mu Rwanda bamwakiriye bavuga yuko nyine bishimiye kuba yagiye kugaruka hano mu Rwanda. wongeye tambukaga rero mu mihanda ya za Nyabugogo yinjiriye ku mupaka wa Gatuna rero agenda n'amaguru kabisa, ajya mu modoka yinjira muri Nyabugogo, niho yinjiriye muri Kigali. Amayetaje ndetse no ku mihanda wabibonaga abantu bose basakuza bavuza induru bamwakirana ubwuzu bwinshi cyane kabisa. Bitandukanye nuko bakiriye abandi bayobozi bitabiriye inama y'ibihugu bihuza za guverinoma, bahagarariye za guverinoma mu bihugu bivuga ururimi rw'icyongereza CHOGM. rero ukabona yuko Museveni kabisa yakiriwe mu buryo butandukanye nyuma y'imyaka hafi 5 atagira mu gihugu cy'u Rwanda. Museveni rero akaza neza, kandi nyine urabizi ko igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Uganda ari ibihugu bivandimwe. Nibwo rero umuhungu we witwa Muhoozi Kainerugaba yahise ashyira kuri Twitter avuga ati n'ubundi murabizi njye nabivuze kare ndetse nishimiye kuba narabimenye kare yuko igihugu cy'u Rwanda ndetse na Uganda ari ibihugu bivandimwe. yagendeye nyine kuko bakiriye mugabo nyine uyobora Uganda ari nawe papa we nyine, uyu musore nyine uhagarara ingabo za Uganda cyangwa se umugabo w'ingabo za Uganda zirwanira ku butaka Kainerugaba Lieutenant General. Reka dukomeze rero tugende tukubwira yuko nyine ibintu bitandukanye rero muri iyi minsi buri kuvugwa cyane ahangaha mu Rwanda. Reka tukubwire ibijyanye nuko muri Ferwafa harimo yegere rero ni nyuma yo kwirukana rero witwa Henry muri Ferwafa cyangwa se mu ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru rw'igihugu cy'u Rwanda rwitwa Ferwafa.
ubu ngubu urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB cyangwa se Rwanda Investigation Board yataye muri yombi nyine Felix Nzeyimana wari ushinzwe amarushanwa muri Ferwafa. Uyu nguyu nyine yari aherutse kwirukanwa n'undi twararebwe muri The Rep itaha nako ishize, tubabwira yuko uyu mugabo yirukanywe kabisa n'umusifuzi Tuyisenge Javana, aho bakurikiranyweho nyine ibyaha bitandukanye birimo bitatu, birimo guhindura inyandiko cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano n'ibindi kandi bitemewe n'amategeko. Abangaba rero bakaba bamaze nyine kwitabwa muri yombi nyuma y'uko hamagazwa kugira ngo batange statements cyangwa se batange ubuhamya ku byo bavugwaho bitandukanye by'ibyaha bagiye bakorera mu ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru rya Ferwafa. Nyine reka tuvuge ko basanze abandi nyine bantu muri mu gasho nyine cyangwa se mu nyubako za RIB. Felix nyine apore sana, kandi nyine abantu mujya mu buyobozi ariko mukore iby'amategeko akurikiza. Reka twubwire ko Gentil Misigaro nyine yari yateguye igitaramo, murabyibuka muri 2020, igitaramo kitaje rero kujyaho cyangwa se cyahise gisibwa na guverinoma n'inama nkuru y'abagize guverinoma y'u Rwanda. nyine icyo gihugu igitaramo cyasubikwaga cyari cya Gentil Misigaro ndetse na Adrien Misigaro. Abangaba rero basanzwe ari ababyara rero. Uyu munsi rero nibwo tukubwira ngo iki gitaramo cyaragarutse muri The Reps yashize, twarabikubwiye ariko nyine reka twongere tubikubwireho ko Gentil Misigaro ntago igitaramo cyakomeje ariko baje kugisubukura muri uyu mwaka wa 2022. Gentil Misigaro rero ntakitabiriye igitaramo yateguranaga n'umuvandimwe we Adrien Misigaro, bamusimbuza witwa Israel Mbonyi ndetse na James Daniel. Mu minsi yashize nyine nibwo Adrien Misigaro na Gentil Misigaro batangaje ko bagiye gusubukura ibitaramo cyabo bise Each One cyasubitswe mu 2020 ubwo COVID-19 yadukaga. Kuri ubu rero amakuru agera kuri PNP Empire yavuga yuko nyine uyu nguyu Adrien ndetse yamaze kugera i Kigali, aho yaje bijyanye n'imyiteguro y'igitaramo. Akaba rero yaje bijyanye mu myiteguro y'igitaramo nyine afite mubyara we nyine Gentil Misigaro. nyine we ntiyashoboye kuza kubera impamvu zitaramenyekana, ndetse ntari no mu bazaririmba muri iki gitaramo. Ni mu bahanzi nyine bahise basimbuzwa Gentil Misigaro, harimo Serge Iyamuremye, Israel Mbonyi, James na Daniel n'abandi batandukanye. Izi mpinduka nyine zabaye muri iki gitaramo nuko nyine byari biteganyijwe ko kizasubirwamo cyangwa se kigasubukurwa kuri Canal Olympia ni ku itariki ya 3 Nyakanga 2022. Gusa amatike nyine y'abantu bari baguze mu 2020 ntabwo azateshwa agaciro, wayibitse neza azakomeza kuyinjiriraho, ariko nyine tukubwira ngo ntabwo tuzi neza kuko ntibarabitangaza igiciro cyo kwinjira ndetse n'amasaha azinjirirwaho. Reka rero tukubwire yuko nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda yakiriye ku meza abakuru b'ibihugu na za guverinoma bitabiriye inama ya Commonwealth iri kubera hano i Kigali, anabashimira kuba baragiriye cyangwa se baragiriye icyizere igihugu cy'urw'imisozi igihumbi cy'u Rwanda. Inteko ishinga amategeko rero umutwe w'abadepite cyemeje ishingiro ry'umushinga w'itegeko rigenga imari umwaka wa 2022-2023 ingana na miliyari 4,654 z'amafaranga y'u Rwanda. Akanama k'ishyirahamwe y'umupira w'amaguru rero ku isi kemeje ko kagiye kongera nyine kongere cyangwa se inama ikomeye cyane ya 73 ya FIFA izanatorerwamo perezida nyine mushya, izabera i Kigali ku itariki ya 16 Werurwe 2023. Mu zindi mpinduka rero aka kanama kemeje harimo aka kanama kongere yako n'umubano. Mu byo aka kanama kwemeje rero harimo yuko aka kanama kongereye
reka tukubwire ko akanama mpuzamahanga nyine k'ishyirahamwe mpuzamahanga ry'umupira w'amaguru ku isi FIFA kahaye u Rwanda kwakira inteko rusange ya 73 y'iyi mpuzamashyirahamwe isaga cyangwa se izasiga hatowe perezida wayo. Kuri uyu wa kane rero nibwo mu bagize aka kanama perezida wa FIFA na bagenzi be perezida mpuzamahanga nyine mpuzamahanga nyine umupira w'amaguru ku migabane 6 y'isi bateranye bayobowe na perezida Gianni Infantino wa FIFA. Aba rero banzuye ko inteko rusange ya 73 ya FIFA biteganyijwe ko izabera i Kigali kuwa 16 Werurwe 2023 ari nabwo hazatorwa perezida mushya wa FIFA. U Rwanda rero rwaherukaga kwakira izi nama cyangwa se inama mpuzamahanga y'urwego rwa FIFA ku isi mu 2018. Mu bindi rero kariya kanama kagezeho nyine harimo amavugurura yerekeye igikombe cy'isi cya 22 kizabera muri Qatar. Mu mpinduka zashyizweho nyine nuko mu mubare w'abakinnyi amakipe agomba kwiyambaza mu kugomba kuva umubare ukava nyine ukaba wavuye ku bakinnyi 23 ukagera kuri 26. Byari bimenyerewe ko nyine ikipe iserukiye igihugu yitabira nyine cyangwa se iyo ariyo yose ibifite abakinnyi 23, ariko ubu bakaba bageze kuri 26 bongereho abakinnyi 3. Ni mu rw'imikino rero reka tukubwire ko muri Liverpool Mane cyangwa se Sadio Mane wahembwaga ibihumbi 100 by'amapawundi ku cyumweru byatumaga aza inyuma kubafata agatubutse nyine, kandi mu musaruro wo mu kibuga yabaga imbere y'abandi cyane. Ntabwo Mane yigeze nyine ateza ubwega ashaka kongezwa umushahara we, gusa nyine yarategereje ko amasezerano ye arangira akagera ku musozo akayisohokamo nta mananiza, ndetse kuri buri wese akimwifuza nyine cyangwa se buri wese akimufitiye ishimwe no kumushaka hariya Anfield muri Liverpool. Mu myaka 3 y'amasezerano Mane yasinye muri Bayern Munich yahara mu Budage, akaba azajya ahembwa nyine ibihumbi 250 by'amapawundi ku cyumweru. Nyine akaba yahise aza imbere ya Sara wari ku mwanya wa mbere. Ubu ngubu Mane arusha Sara ibihumbi 30 by'amapawundi ku cyumweru, kuko nyine Sara nyine cyangwa se umunyamisiri we ahembwa ibihumbi 220 by'amapawundi ku cyumweru. Yereka tukubwire ko nyine aya masezerano Sadio Mane yasinyemo hariya muri Bayern Munich azamara imyaka 3. Ni imyaka 3 rero, akaba uyu musore nyine akomeje kugaragara yuko impano ye akibyaza umusaruro ndetse akiri na mutoya. Reka tukubwire inkuru nyine iri kuvugwa yuko nyine Hakuziyaremye Munyana Soraya wahoze ari minisitiri w'ubucuruzi n'inganda agiye kurushinga na Murangwa Eugene wabaye umunyezamu wa Rayon Sports ndetse n'uw'ikipe y'igihugu Amavubi. Tukubwira ko Hakuziyaremye rero Soraya cyangwa se Munyana ubu ngubu asigaye ari umwe mu ngirije umuyobozi mukuru cyangwa se guverineri wa banki nkuru y'u Rwanda BNR. ubu ngubu nyine akaba ari hafi kurushinga n'umugabo wagacishijeho kabisa muri Rayon Sports ndetse akaba n'umukinnyi w'ikipe y'igihugu Amavubi. Reka tubwire ko rero hinjiye ibitego 510 AS Kigali niyo yari ifite ikinyabupfura gike n'umutemeri nyine wa nyuma kuri shampiyona y'u Rwanda. akaba ari ubushakashatsi bw'ibyagaragaye muri iki gihe. Boris Johnson w'Ubwongereza yavuze ko nyuma yo kugera i Kigali abimukira bagomba kumukurikira mu minsi iri imbere. Ni kwemeza rero nyuma y'inteko y'uburenganzira bwa muntu yabereye hariya mu Burayi nyine yabujije bwa nyuma ku munota wa nyuma indege yagombaga kugeza abimukira binjira mu Bwongereza batabiherewe cyangwa se batebyemerewe n'amategeko, mu babinjira nyine mu buryo bitemewe, yari bukure nyine abimukira ikabazana hano mu Rwanda nk'uko byemejwe hagati y'amasezerano y'u Rwanda ndetse n'Ubwongereza, bwo ko u Rwanda ruzajya rwakira impunzi zinjiye ari mu Bwongereza mu buryo butemewe n'amategeko. Icyo gihe rero indege mwari byibuka ko yahise ihagarara, abari bagezemo ndetse bayisohorwamo nyuma y'icyemezo cy'inteko rusange y'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi
hariya mu Bwongereza ubwo yirukana banze ko abangaba basohoka, ariko nyine nako baza mu Rwanda. Ariko ubu ngubu Boris Johnson akaba yamaze kwemeza yuko nyine ni nyuma yo kugera hano i Kigali nyine kwemeza ko abangaba bazahita bamukurikira cyangwa se bazahita batega byihuse bakaza bakagera hano i Kigali mu Rwanda, akaba ariho bategererezanya amahirwe menshi yo kuba bakoherezwa mu bihugu byinshi bigiye bitandukanye, cyangwa se ababikunze bakaguma hano bakagumishwa hano mu Rwanda bakahatura, cyangwa se ababyanze bagasubizwa mu bihugu byabo byo muri Afurika bagiye baturukamo. Reka tukubwire ko mu rw'imikino gatoya rero Espoir yasinyishije umutoza Babipfusa usimbura Gatete Musa. Ayo makuru nayo ukwiye kuyamenya. Mu biri kuvugwa rero, minisitiri w'intebe wa Canada Justin Trudeau yunamiye inzirakarengane zazize jenoside yakorewe abatutsi singuwe mu rwibutso rwa jenoside rwa Kigali. Ni nyuma y'uko nyine igikomangoma Charles nawe akigera hano i Kigali ku itariki 23 yagiye kunamira abazize jenoside yakorewe abatutsi bashyinguwe hariya ku Gisozi mu rwibutso rwa jenoside rwa Kigali. Umuyobozi w'ikirenga nyine Emir wa Qatar, igikomangoma Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani yageze ku kibuga mpuzamahanga cya Kigali. Uyu nguyu rero akaba ari mu bo nyakubahwa perezida yashimiye cyane ubwo yavugaga mu nama cyangwa se mu musangiro w'uyu munsi wo muri iki gitondo mbere yo gutangiza inama nyayo ya Commonwealth. Reka tukubwire yuko rero amakuru yacu yagiye avuga ku bintu bitandukanye. Ubu ngubu tugiye gusoza amakuru yacu nyine tukubwira tuti wakoze kudukurikira, kandi nakagaruka nyine hano kuri PNP Empire mu kiganiro The Rap Immediate kabisa. Nge naritinsanze kandi nongeye kubashimira kuba udukurikira kandi uduhozaho, kuba udakuraho nyine ni ikintu cyiza cyane. Kandi subscribe rero maze ugenda ukurikira amakuru atandukanye ndetse n'ibindi byinshi bibera hano kuri PNP Empire, ahubwo tuba tubafitiye ibiganiro bigiye bitandukanye birimo film hall nyine film hall talent show cyangwa se talent detection. Mu minsi mikeya kabisa tubafitiye ibintu byinshi cyane hano kuri PNP Empire. Turagushimira rero wakoze kuza kandi wakoze kudukurikira. Ciao ciao, naje mvuga merhaba.